hari hari bakunze ba minisita joye na teve nkuko dusanzwe tubagezeho amakuru gatanu kuri gatanu yewe ntakindi umusaka usibye gukora ibyo twaba hasigaye ubundi tukagendana twa nuwa tsa hano nawe ntubagezeho amakuru ni mwenye iyo musamariya mu nshya akaba ari we minisita joye kimwe nkuko ntakijya gihinduka ku niyacu ni minisita joye Nda teve amakuru tugiye kubageza kuri aya masaha mwebwe nuko mugomba kumenya ko igihugu cya congo ubu kiri mu kangaratete kugeza aho ubungubu kimaze hafi imyaka isaga itandatu n'amahoro kiragira gusa haje kuzamo isesengurwa haza baza gushaka n'ubushakashatsi bwabo nuko haje kumenyekana ko impamvu igihugu cya congo kitazana amahoro buri mu perezida wose wigiriyeho yaba yishakira inyungu ze ndetse akaba bimwe na bimwe atabigiramo uruhare rwo kugira ngo abashe gutoza igisirikare cyabo ndetse kibashe kugira disipurine ndetse ukaba usanga yuko bamwe na bamwe n'iyo babohereje bajya ku rugamba bakora ibintu bikomeye cyane ndetse bagahemuka ndetse bikaba ngombwa ko bamwe na bamwe bafatanya n'imitwe yitwaje indwara zo inyeshyamba za zirenda za fdr muzi ko fdr yakomeje gukora amahano menshi cyane ari nayo mpamvu kuri izi saha igihugu cya congo nta mutekano gifite bitewe n'uko abangabo basanzwe bakorana ndetse bakavuga ko uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu n'ubwo ubahashya bukaba ku iterambere uko akenshi igisirikare cyabo kiba cyubakitse neza nkuko rero tuba dusanzwe tubagezaho aya makuru mugomba gukora sheya sabone ngo utibagiwe no gukanda kukazajya buri kiganiro cyose twakorodinge kijye kibagereraho ku gihe ayandi makuru tugiye kubagezaho kuri izi saha ni uko mu gace ka teretwari ya rucuru ubu ibintu byatangiye gukariha aho ubungubu umutwe wa em makumyabiri ukeneye gutangazwa ko bagifitiye umugambi mubi wo kugira ngo babirukane babashyire muri karisimbi em makumyabiri na gatatu nayo yaje yaje kwigaragaza mu buryo bwiza ari nayo mpamvu nimugoroba umugoroba wose ndetse n'igitondo cyose bakomeje gukubita iyi uyu mutwe ndetse umunsi wose bakaba bari kubashya kwikosora kuri iki gisirikare cya faridese ubu kuri izi saha bamwe na bamwe nubwo bari kujya ku rugamba bari kujyayo batiyizeye bitewe n'uko iki gisirikare cya faridese akenshi gikunze kuzamo amakimbirane mu gihe bari ku rugamba bikaba ngombwa ko bamwe na bamwe batangira kwitana ba mwana ku buryo ku buryo no gupfa bamwe na bamwe bapfa ndetse bakamarana bicana bitewe n'uko haba hari ibyo batari guhuza ayandi makuru tujyiye kubagezaho ni uko perezida Kisekedi kuri izi sa yatanze itangazo mu butegetsi bwe ko abasanzwe ari inyeshyamba ndetse n'abasanzwe batavugana n'ubutegetsi bwa congo ko bagomba kuzajya barindikwa hafi ndetse bakabasha kuba bagira icyo babakoraho ndetse bikaba bivugwa ko uyu mugabo cyangwa se uyu mu umugabo uri mu rugero rumwe rutandukanye n'urundi uyu ndavuga beritara beritara ni uko yaje gutangaza ko badateze kuzajya mu gace ka mu gace ko muri gasimbi ubu muri gasimbi ubu bakaba byamaze gutangazwa ko beritara noneho yaje kugira uruzinduko mu gihugu cya kongo ndetse bikaza kuvugwa ko noneho ibintu byaje gushyirwa mu mutekano aho em makumyabiri yari komeje gukataza ndetse no mu mikorere bikaba bivugwa ko amaze kugeza kure mu mikorere ye ndetse ibintu bikaba byamaze kuba akaduruvayo hagati ya emu makumyabiri na gatatu ndetse na faredese aho ubu ubungubu byatangiye gukozanyaho kuri izi saha ugeze mu gace ka igoma wahita uvuga ko wavutse neza mu gihugu cyawe ari cyo u rwanda kugeza ubu ubungubu rero u rwanda igihugu cy'u rwanda ubu kuva perezida yacyo ajyaho ntikigeze kigira amacakubiri cyangwa se intambara nuko uyu musaza ashaka kuzana ibintu by'ubwenge aho kugira ngo ibintu bishaka gupfusha ubusa cyangwa se bishaka kwica izina ry'umuntu biba bidakenewe kimwe nk'uko uyu perezida nawe yari ibyo yahoze aharanira kuva mu bwana bwe ndetse bikavugwa ko byanze bikunze n'ubwo bagiye muri siporo bamwe bananiwe bakabata mu nzira ahasigaye ubundi ibintu bikagenda bikagenda bigakomera bitewe n'ikibazo runaka ayandi makuru tugiye kubagezaho ni mu gace ka masisi ndetse na za kirori aho kirorerwe bari gufata umuturage n'abafite udufaranga tubungaye nkaba nadutanga bakamukura ku isi mu buryo butemewe kandi ari leta iba yabigizemo uruhare ubu kuri izi saha umusirikare wa faridese uri kwica cyane cyane umuntu usanzwe uvuga ururimi rw'ikinyarwanda nakwirirwa ujya kujurira bitewe n'uko bari guhigwa butware ariko bikaza gucamo ubu rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka tubabwire ko kuri izi saha ibintu byaje gukazwa n'umurego ndetse bikavuga ko byanze bikunze emu makumyabiri na gatatu akenshi ni uko aba afite ibyo ahugiyeho ndetse bikaravuga ko hari igihe nawe abigizemo uruhare kuko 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 aramutse adafite uruhare hagati y'aho ngaho byose byapfa aha rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu naho undi wabagezaho amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihenda uko mwibwe cy'umusabwa ni ugukora sabonetisabuswayibu sheya komenti ahasigaye tukagendana ku atanu ku atanu kimwe nk'uko duhari ku bwanyu tudahari ku bw'abandi ah tudahari ku bw'abanzi duhari ku bwanyu ku mahoro ndetse no ku ngo ndetse no ku bitekerezo byanyu mugenda muduha kandi tukaba tuhashimira gatanu kuri gatanu ayandi makuru tugiye kubazanira ni uko kuri izi saha ingabo za faridesi zageze mu kindi gihugu zagiye gutira indwara zikomeye cyane ko hari igihe akabazo agiranye n'umuryango afite kuzaza cyangwa se naze bitewe n'ikibazo runaka ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko emu makumyabiri na gatatu igomba kuzafata umwanzuro kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza nk'uko rero dusanzwe tugezeho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyasohoreze hano mwebwe nta kindi musabwa n'ugukora sabusikorayibu cyangwa se sabone ahasigaye ubundi tukagendana gatanu kuri